Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight. Manzi we, Manzi, reba do, reba Yo, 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 yo! Do, ureba uburyo agicunda, ariko ukagira ngo kigiye kumeneka. Umva yewe. Oh, ariko umva, ariko nsubira kuri moto watakubona. Oya, reka uruzi mbanze usaze ngende. Ubonye ishitambuka Wowe n'urwara. hari n'abagenzi bari kugushaka hari inyuma. Abagenzi se? Bari Ngende ngende kugushaka ntabwo ngende abagenzi. ntwara abagenzi ngewe, ngende uriya mwana niwe nshaka. Waretse reka Subira tumuterete. kuri moto. Reka tumuterete. Subira kuri moto, ariko uragira ngo ngewe atubone? None se Uragira ngo bigenze tubone none yisubire. se tubigenze gute koko? Reba noneho uburyo agicunda. Waretse nkagutwara ubundi. Ariko urantwara unjyanye ku marembo y'ijuru. Njyewe uriya mwana namurose mu nzozi rwose, namurose pe, namurose. Izo ni inzozi z'umuntu. Kandi inzozi zanjye ntabwo Reba mana we, reba, ariko reba yunamye, ye baba we, reba yunamye. Transporter we. Umva se, umva nkubwire, reba icara, ariko icara ahangaha nduze wasamaye wasaze. Oya rwose, wambabariye, transporter. Mbo. Barimo kugushaka abagenzi ariko. Akira. Ariko njye abagenzi bari kugushaka. Ibyo birakure wabagiye nabo bakagushaka se. Harimo n'abazungu, harimo n'abazungu. Ariko mana we. Yewe we. Umva se, reba uwo nshaka n'uriya, umva, ariko nkubwire, reba, ariko hari inyuma ye. Umva se, reba yunamye, reba ari gukora pompage, wamubonye? Umva, reka nkwereke. Reba uburyo azamuka. Reka, umva se, reka nkwereke. Oya, ariko garura ndiko mbona ujyana umuzosi nk'intuza, reka nkwereke. Eh, ngaho. Reka tumutsindire. Eh, tumutsindire, ndaguha ingufu. Ndabona washuku. Akira, ndamutsindiye. Okay. Akira, njye ndamutsindiye. Uhita ugenda. Oya, ntabegerayo, umutsindira agerayo. Turasheta, subira n'ibyawe, turasheta, ni ku giceri. Oh, ni ikasi. Ku giceri, oya, ni ku giceri. Yishyireho. Bwira 100, dore hano si ku ifaranga. Eh, ahangaha ni ku ifaranga. Nahawe. Ubwo ni njyewe, ni njye urahita Ni ku umutsindira. ifaranga. Ni njye urahita Ibyawe hanjye ni ku umutsindira. kirangantego. Eh, ku kirangantego. Eh, ubwo nibigwa ku kirangantego araba ari uwanjye. Ndahita nkurangira aho yavuye. Akose kusaze. Eh, ndakurangira aho yavuye n'ibigwa ku Urahazi se wowe? Reka tuza. Eh. Nimba ari uwawe Eh. ni uwawe, nimba ari uwanjye ni uwawe, ntushurukure. Ntabwo ndashuka. Ndakuca izosi. Eh. Sawa, ubwo ngiye twagiye. Ehe. Nimba ari ku ifaranga nahawe, Ubwo nimba ari nahanjye. ku kirangantego ni njyewe. Yego. Ni njye urabanza. Eh, nkurangira Naba ari aho ari. wowe ni sawa. Eh, ku mafaranga nyine mutsindira. Ku kirangantego. Oya, reka nanjye nzamure ndebe. Ntureba se ko ari ku mafaranga? Urangije? Namutsindiye. Eh? Namutsindiye. Baba we, ariko umarayo iminota 2. Eh, ndamutsindiye rwose. Umutereta, umubwire Ndamutsindiye. uti oya, no ni ukumutereta nanjye. Oya. Ndaza guteretaho. Eh, njye cyose tuvuze ngo Oya, ngwino tugende. Oya, genda wowe uterete, nanjye ndaza. Nibikunanira Dore baranagushaka n'abagenzi rega. Oya, njye ntabwo ngenda si Motari we. Njye ntabwo ndi umumotari, njye ntabwo ntwara Witwaye abagenzi. neza, sinanagukubira gatanu utiriwe unangora ngo ujye kumutereta. Oya, genda utereteho, nakunanira ndaza nanjye muterete. Oya, njye Baba we, ariko mana we, Imana ikunda abagabo koko. Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me what you want, what you need. Tell me what you want, what you need. Tell me. I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. 'Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing. Humura marayika w'Imana, usa n'Imana n'ubwiza yaguhaye urasa nayo rwose. Ndakubonye numva ndanezerewe cyane. Nkunda siporo, mbonye uri gukora agasiporo, urakeye, uri mwiza rwose. Wanyemereye se, Wanyemereye tukavugana rwose? Yo, uranshimishije, wumvise ukuntu uvugije akirongi nkumva yo wansubiriyemo ako kirongi. Imana yo, ndagira ngo ngukoreshe siporo. Ngaho. None se uzi gukora siporo rwose? Nanjye se Niko wambwiye akazina kawe se basi? Se nk'ubu nkawe? Rwose ndanyuzwe rwose, nanakurose mu nzozi, Imana yakunyeretse, Imana yakunyeretse. Urakeye, urasa neza, uranshimishije rwose. Wambwiye akazina kawe basi? Nanjye nkunda siporo rero, nanjye nkunda siporo rwose. Wakongera se tugasubira hasi rimwe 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 ryonyine gusa basi? Nk'ibi bintu koko. Nanjye ndi kwigorora gutya, wamfatiye amaboko gutya, ukanzamurira gutya. Muba muteye nkamwe. Uzi gukora Muturutse he? udusiporo pe, ukora udusiporo neza. Nabyishimiye kandi kuva. Ndakwiyamye n'undi munsi. Wambabariye? Ndakwiyamye. Basi, wambabariye basi. Ndakwiyamye, nongere Mbabarira, nkanangiriza. Ndaguha icyo ushaka cyose, ariko Icyo ushaka cyose? Wambwiye se n'akazi. Urabona se wowe ufite icyo wambaye, utuntu Seka neza. tw'utujinisi utazi ukuntu tumeze. Ibi ngibi, ibi ni ibyo kujyana muri siporo. Siporo se siporo, ahubwo vuga kuri n'agatindi katazi uko Abakozi bari kameze. hafi, baba bari hafi, bagomba kuza banyambika. Ni ukwambara imodoka njye. Ndakwiyamye, urongera kunkoraho urambona. Ubu nawe nakwambika neza imodoka yawe, nako ntaki iri hariya rwose, ndayiguha, ndayiguha pe. Uranyemereye? Si unyemereye se basi? Wanyemereye? Ase waretse kwidumburuza? Basi wanyemereye ni. Urabona umwana wa fande, wowe ndi umuntu wo ku kigero cyawe, ku buryo uzi uri kunyikoreshwaho. Nanjye papa Urabona se kuriya papa abuze abafande, abafande bo muri Afurika. Nubwo kubona ameze gutya, papa kuriya abafande bo muri Afurika. Yamaze. Eh, Kwanza ubundi uranzi? Basi. Uranzi we? Mbure mbare kabiri wagiye mva iruhande wa mase. Yewe, niba ari uko abazungu bimeze, niba ari uko gusa. Ndiyo ntagikosora n'icyari kuva ahangaha, ubundi nka biriya bintu by'ibicucu utazi ukuntu bimeze, biza byitura ku muntu bigamije iki? Turazifata we, nkura ngaha, nkuranwa. Yesu. Umva, genda nawe geragereza. Ye yewe, hoya, ntaho nawe. Aranyokeje. Oya, ati Aranyokeje. Dore wagira ngo ni inzuki zikuriye. Ngo iki? Zana nkukurire urubori. Urubori? Ye baba manu we, none se ko ndozi wagiye ufite itama rimwe ukaba uzanye amatama? Igihe waranyokeje pe. Nari mpfuye, reka njye nigendere, njyewe aribwo ndigendeye. Nkura ahangaha, wankuye ahangaha, ukagira Imana we, matari we. Eh? Umva sha. Baba we, ariko reba uriya. Ngiye gushaka undi, genda genda, ngiye gushaka undi mumotari. Ushaka abamotari nyine, njyewe ndi taransipota. Iyo nzira wanyujijemo si yewe. Si wowe se wari washeze, baba we? Uzayinyuramo wenyine. Nareka sha, nari nkubwiye. Komeza ukore, nta kibazo. Komeza ukore, nta kibazo rwose. Dore banakora n'utuntu nk'utu ngutu, yego, noneho wasaba ukanarambura n'amaboko. Ese kandi wowe uteye uturutse he? Oya, humura, njye nuko ndi umuhisi, njye ndi umuhisi nigendera, njye ndi umuhisi nigendera rwose, nta kibazo. Nuko nyine mbonye, yewe nsanzwe menyera ibintu bya siporo n'iki, ndi n'umutrainer n'iki. Ubu nari mvuze nti wenda ubu ntagira nkakunyuraho, nduzi uri gukora siporo wenyine ukagira. Urabona nk'uku ufashe nk'ukuboko nk'uku nguku, noneho ukakurambura ku buryo urabona nka gutya, noneho ukongera ukakujyana nka hano. Wabibonye? Noneho ugahita ufata ukundi ukagushyira hano. Urabona uburyo umeze? Ni ukuvuga ngo iki gice cyose nyine, urabona iki gice cyose uba ugororotse ku buryo bwa nyabwo. Noneho iyo ugize gutya, ni ukuvuga ngo ahangaha uba ukoze akantu kitwa wanjonogo. Ahangaha uba ukoze wanjonogo. Ibintu ni Ese sawa. wabikuye he? Oya, ngenda umutrainer, buriya hariya hirya dufite gym, ahubwo ubu nari nanagiye no kuyamamariza. Ufite gym? Dufite gym rwose, turi gutanga poromosiyo nziza cyane. Agira inkuru Iyi rero. Poromosiyo rwose ni poromosiyo. Ese iyo gym ko ntayizi, yahaje ryari kandi ntuye hano ngaho? Gym twamaze kwesitara ibikoresho ejo nimugoroba, urumva? Ni ukuvuga ngo yarayeyo? Rwose cyane rwose, rwose. Niyo mpamvu turi gutanga poromosiyo. None urabona iyo ufashe nka hano, urabona bon, iyo ufashe Ese ubu koko nkawe. Iyi ni gym, mbo iyi ngiyi yitwa gym, iyi yitwa gym siporo. Noneho iyo urabona iyo umeze nka gutya, iyo umeze nka gutya. Ukamanuka gake gake. Bijye bikore nkwereke. Okay. Nushaka icara hano nkwereke. Noneho ukagira nka gutya, noneho gutyo. Noneho ukajya umanuka gake gakeya, siporo hanyuma siporo. Aho ngaho urabona. Gym rwose nibwo nayibona pe. No Iyi muri ni training gymnastique. yose nagiyemo nta muntu urankoresha. Oya, iyi ngiyi ni gymnastique. Noneho urabona mbo reka nkwereka akandi kantu keza. Noneho ngaho zana no kuguru hano. Oya, witanyuka nako witanyaraza cyane. Ese umva komeza urugendo wari ugiye. Oya, njye ndi kuguha promotion. Ni promotion ya gymnastique. Ayo siporo cyane. Urabona urumva n'10,000 hariya, ariko njye nagutoza kuri 5, noneho nkaguha n'ibindi 5. Cyane cyane. Mbo urumva ariko ahantu hose uri mwiza, nako uragize uruzuye. Mbo reka nkwereke, wowe uzansange kuri gym, sibyo? Ehe, handangiye neza nk'ubu. Noneho ni promotion ni 10,000, ariko we nuhansanga nzaguha na 5, nta kibazo. Gutese kandi? We, ariko se reka nkwereke urugero. Ni iyawe si ibikoresho ni Oya, ibyawe. reka nkwereke urugero ibyo dukora. Twakoze umubiri, twakoze amaboko, twakoze, reba, reba ukuboko. Wabonye ukuboko? Ngo kubita igipfunsi hano, kubita kugeza wowe ibyuya bije, kubita, kubita kugeza ibyuya bije, none umbwira ati ndananiwe. Wayibonye gymnastique? Warakoze koko. Narakoze cyane. Ubona ufite Wakicundagaho. n'udupinya. Ahangaha nta kibazo. Ariko ntabwo ari tunini cyane da, hari abana baba barateruye ibyuma we. Reba nanjye narateruye, nanakora na za kung fu na za wadoriyo. Nawe kandi kugerageza. ubwo nawe urumva twaza tukakugorora mwene hano, mbega nyine bo urabona yo urabona Egerayo nawe, dore dore dore. Narindi kukwereka ukuntu wakigorora. Bose baniriyeho umutwe cyangwa? Oya, ntabwo ngenda umutamutwe, ahubwo nuko nanyuze ibutamoso. Nanone ariko nanone nkabona nanone umwiza rwose w'umuziracyasha cyane cyane rwose. None mboreka nkubwire, mbabarira, mbabarira, nushaka uhagere gusa. Ngwino nkugeze iwanjye ku buriri. Muri gym, ngwino nkugeze muri gym rwose. Mbabarira, ngwino nkugeze muri gym, no ndakwinginze. Noneho Mhm. ndaza kubwira muzehe ampaye ayo mafaranga maze nze ndebe. Oya, nta kibazo, amafaranga akira yababa amafaranga oya, ni nk'irya ni iryaguye. Abandi bateretesha ibipapuro, njyewe nteretesha amafaranga. Amafaranga, amafaranga. Se yo kandi? Ayo ni amafaranga, siyo washakaga se? Ndaguha nandi nitugera mu gitanda, humura, nta kibazo, muri gym. Nitugera muri gym ndaguha nandi, nta kibazo. Tumaze kwiyorosa amashuka rwose, turi guterura cyane ibyuya byaje, humura, ndaguha nandi. Sekuru, kuvugishwa wagiye wabaye. Oya, ni ukuri, ntabwo ari ukuvugishwa. Ndaguha nandi, ni ukuri. Ndaguha nandi. Ndaguha nandi, nta kibazo, ngwino tugende. Have, have, have. Have da. Ngaho ngwino. Akira udufaranga twawe. Ndumva watuvugiyeho amagambo menshi. Basi reka mvuga amagambo makeya rwose, sindongera kuvuga, ndakwinginze yagumane, nta kibazo, ntabwo ndongera kuvuga ijambo na rimwe. Njye mvuga amagambo make, kuva nabaho ntabwo nari navuga, ni ukuri ko Imana nzari napfa ntanavuze njyewe. Nta kibazo, nta kibazo rwose. Okay. Yakenyerereho. Yakenyerereho rero. Ma nimero yawe ya telefone cyangwa ntabwo iyawe? Telefone ngwino njye kuyiguha. Ngwino njye kuyiguha mu Irihe cyumba se? Mu cyumba. Eh? Ngwino njye kuyiguha. Yo kumpa nimero ya Oya, ngwino telefone mu ngwino cyumba? Ngwino nkujyane kuri ntuza. Hariya ko yaba kwipompo nako baba we, ngwino, ni ukuri ndakwinginze, ndambabarira, ni ukuri mbabarira, ngwino, ngwino shyira Ni ababyeyi. kure se? Oya, ntabwo ari kure cyane, ndaguha n'ayandi, ngwino ngureke ku mugongo, ngwino, ngwino. Ah. Umuntu nta n'utubarega agira, ariko ngo yakoze gym. Oya, nakoze gymnastique, ngwino nkujyane kuri muziki. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.